What's up Kigali, comme ça c'est boy the bad man, the baddest one and the only, the champion boy. Ouais, c'est nous qui avons banga after banga. Alright, nous t'as encore subscribe, you can encore subscribe, share and comment. Alongside the queen win our baby girl. What's up you for? What's up? Mise fresh. Aya jaza kuza, muri juki ni na wana tu convenience. Ego. Eh, mise neza? Mise neza. Neza. Chan. Okay. Mbere na mbere urasa neza. Murakoze. Mukuru urasa neza bya atari. Murakoze cyane. Eh, nawe urasa neza? Sure. Yego. Sirenze kuri ibyo ndi na singo. Ndi na singo. Je nago ndi singo. Eh, ufite umukunzi? Umukunzi? Ndamufite. Ariko umukunzi wawe ashaka kuba ari nka Yesu. Kubera iki? Cyangwa ufite abakunzi? Ah, mfite umukunzi. Ntabwo ufite abakunzi? Yego. Uvuze ngo umuhungu, umusore, umugabo, umuntu uri kukureba nyine ugize iyerekwa, si ngombwa kuritambutse. Sha, nazaritambutse kuko ntabwo ndi singo. Uvuze ngo warafashwe? Ntabwo ndafatwa. Kubera ntabwo ndambara impeta. Ntabwo nagiye kukubaza. Murabona ko yambaye impeta? Ntabwo nyine. Ese nk'uyu munsi ari umunsi wo kugira ngo gupropose ari nka surprise, no kwambaye neza, wambaye nk'umukobwa nyine witegurira kupropose. Iyo mpeta yayishyiraho kandi hariho iyindi. Impeta ntabwo bayambara aha ngaha kuri aka kaboko. Eh, iyo gupropose? Eh. Ntabwo ishyira ku rutoki se burya? Kuri aka? Musumba zose nyine. Oya, bayishyira aha ngaha. Kiraga ingi ni ya mariage. Oya. Zose niho zijya? Yego. Ah, nibyo ra? Ni ukuvuga ngo impeta ya mariage na zose zijya hano? Yego. Eh, ubona byiza gupropose yisubiza se? Hari ukuntu umuntu agomba. Ah, sha, wapi? Nawe uramproposa pe? Nta muntu uragupropose? Nawe. Eh, ku myaka yawe nta muntu uragupropose? Sha, ntawe pe. Keka wenda nimba ari kubitegura. Eh. Ariko. Nawe. Nawe uramproposa. Okay. So guys, rero ni kumwe na twagiye mu magambo menshi, twizimye mu magambo niko bavuga. Aratangira twibwira. Amazina yose nitwa Gigi. Nitwa Gigi. Yego. Kuri platform zawe Gigi nyine. Nitwa Gigi. Hose nkoresha Gigi. Gigi. Yego. Hanyuma se Gigi, Gigi ni muntu ki? Gigi. Yeah. Ni umukobwa witonda, utuje, nyine udasamara, niko nabivuga. Ikindi nibyo. Nibyo. Na bintu byinshi nabo. Gigi ni umukobwa witonda udasamara. Gigi urumva ntago ari single, afite umukunzi. Gusa nibyo nibibatera ubwoba. Nibyo nibibatera ubwoba kuko mu gihe umusore atarakora akazi ke nyine ngo afate umukobwa amushyire mu rugo, nta bintu byadanjesha. Nawe wagerageza amahirwe. Oya, rata ntihazagire ugerageza amahirwe. Umuntu aza kunyaka nimero ya sinyuma he? Byaterwa ntabwo wakima umuntu nimero kubera telefone tuzifite ngo tuzikoreshe kandi tuzikoreshe. Telefone ishinzwe guhamagara ikanahamagarwa. Umuntu akwatse nimero yanjye ntabwo wayimwima, ariko byaterwa n'ikintu agiye nyine kumbwira. Ego. Okay. So mu gihe mbere ko tujya muri topic yacu uyu munsi, ese Gigi hari impano yaba afite cyangwa se usanzwe ni akahe kazi akunda gukora cyangwa ashoboye gukora? Umuntu wagukunze ushaka kuguha akazi cyangwa n'ibindi byinshi? Akazi cyangwa se impano? Njye nkunda gukina filimu. Nkunda gukina filimu. Ego. Wenda nubwo bitarakunda, ariko iyo umuntu agihumeka ibintu byose nta aragerageza. Yego. Okay. Bivuze ngo
Ese wagize gahunda ryari cyangwa se watekereje ryari kumva kwakina film cyangwa se ubikunze ryari? Kuva kera. Kuva kera kuva nkiri umwana. Nye narabikundaga. Muri make se wumva ufite impano yo gukina film cyangwa bigize nyine bigerageza wumve ko ufite iyo mpano cyangwa uretse kubikunda ariko nta mpano cyangwa nta hantu nyine ubikorera? Nabigeragejeho. Ari filime wabarakinnye? Yego, irahari. Ukinnye mufitiye karakta cyangwa se uri umuntu ukimuriye filime? Nakinnye ndi kwihorera. Yego. Nakinnye ndi kwihorera. Nyine ku muntu wampemukiye. Umuntu aguhemukiye? Yego. Muse iyi filime yitwa gute cyangwa izina ntabwo ryibuka? Yitwa Umudiaspora. Umudiaspora? Yego. Umudiaspora. Bagende bayirebe yitwa Umudiaspora. Umudiaspora. Akareba izindi nyinshi uri guteganya gukinamo byanze bikunze? Byanze bikunze pe. Bivuze ngo impano yawe, kariyeri yawe ni ugukina filime, ni ibintu wakunze ukiri mutoya. Ndabikunda. Ndetse ni impano ufite. Kuko mu bigaragara umukobwa mwiza. Ugaragara neza, uba ufite n'impano yo gukina filime, ni ibintu byatari. So ntabwo gukina filime bivuga ngo ku muntu umukobwa mwiza cyangwa ni umubi. Gukina filime aba ari impano, aba ari ibintu ukunda. Ego. Sure. N'ubwiza burakonta sha. Oya. Oya, hari ikintu bita karakta, sibyo? Karakta rero ikintu cya mbere ishingiraho, niyo mpamvu habaho casting. Iyo umuntu agiye gucuzinga karakta aba afite umuntu nyine yatekereje, cyane cyane nk'umwanditsi. Umuntu ashobora nyine umukobwa w'inzobe mwiza ufite nyashi, niyo kasi. Njye nta nyashi ngira, nicyo kibazo. Aya babimenye, nta nyashi ngira. Umukobwa nuko yicaye guys, umukobwa afite nyashi. Oya, barababeye, nta nyashi ngira. Uyu mukobwa afite nyashi, ewana mana isi nijuru. Nagira ikintu navuga na kintu arenza kwe. Ni izihe sene cyangwa ni izihe role wumva wiyemereye gukinamo, wakina? Ntabwo nkunda gukina nyine sene mvuga cyane. Ntabwo nazikunda. Ntabwo wazikunda? Ego. Ubuse nk'ubwo nkwaye nk'ikizamini? Sene nkunda ubundi cyane. Ni urukundo kubera. Ego. Nyine nk'ubu ngubu nkwanga agacerenzi, sibyo? Ngo dukore agasene nge nawe kari romantike. Akakanya se? Akakanya. Akakanya. Kubera siki? Iyo twakitinga nk'akantu ibyo bintu bivuze tukagaragaza n'abantu ko wabishobora. Oya. Bajye kureba filime Umudiaspora. Si warasenga gutereta ko wenda ari inzozi zawe. Wapi? Sishobokara nshobora gukina filime bigahita birangira bibaye impamo. Ushaka ko dukina filime? Nabonye wenda hari igihe ushobora gusanga umutima wanjye wari uremereye, ugahita mbonera aho kubitambukiriza. Niyo mpamvu wanyiganye kwambara imyenda. Guys, reka tubabwize ukuri. Wasanga warankunze, subibwiye. Hari abo ndusindwa. Okay. Guys, reka tubabwire akantu. Kandi by'ukuri gike n'inshuti yanjye nyine nubwo turi kumwana mu kiganiro, ibaze ko tujya duhuza imyenda twambaye tutabivugaye, mutajya ngo twayipanze ngo tuje twambaye ibintu bisa pe. Twagiye kubona tubona duhuriye hano twambaye gutya. Abantu muzi ibyo bintu murabisobanukiwe? Mwe nta kintu mwumvamo? Niba ari ikintu mwumvamo muturabure, batubwire. Ikibazo ki? Ikibazo ni se umukunzi wawe afite amafaranga arayafite? Nkundana afite amafaranga. Arayafite pe, ahagije? Nta muntu ujya ugira amafaranga ahagije. Ego. Arayafite, aracyanayashaka. Ego. Right, so guys, rero ndatekereza by'ingenzi twagumya kuri Gigi twagiye tubimenya. Hanyuma Gigi twinjije muri topic yacu y'uno munsi, ndagira ngo tuganire kuri topic igera gutya, iganisha muri ibyo tumwe turaganiraho. Muri iyi minsi murabona inkundo ukuntu zihagaze kuri ino mihanda, katubivuge gutyo. Hari urubyiruko rudukurikiranye uyu munsi ku munsi,
So wowe uri mu bantu bizera mu rukundo cyangwa se umva wakishimira kuba single cyangwa se umuntu ufite umukunzi n'ushoko yabahoneza muri no buzima wowe ubona gute kubaho ndi single ah yo abantu kubaho ndi single ngewe nago nabibaje nago wabibaje kubera iki rero ako zikubyuka cyangwa ukaryama nta muntu ukubwiye ndagukunda ukabyuka ntagira umuntu ukubwira ndagukunda njye birambangamiye none se urukundo rw'ikigero rusigo rwarabaye stress ubwo abo rwabereye stress nibo bistresa ntabwo urukundo rustresa ntabwo rustresa yego urukundo ni rwiza ni rwiza yego urukundo ni rwiza mu buryo buye njye mbona urukundo ruba rwiza ariko rurimo amafaranga n'ubundi urukundo njye urukundo rurimo amafaranga ruraryoha yego ok wakemera ukundana n'umuhungu w'umukene urugero nkange kiri kwishakisha ushobora kuba wakundana n'umuhungu umeze nyine utarabona amafaranga utarabuhagije kubera urukundo nyine ukizera urukundo ugakunda umuntu tu from nowhere udafite amafaranga kandi uvugisha ukuri tuba tubiriho oya nabya nyine njye ntabwo ndi bukubeshye stay to the point urukundo rujyaho rushaka rujyaho rushaka nshobora kugukunda udafite amafaranga ariko njye nkagukunda pe waba ugendeye kuki kuko wankunze gusa kubera ko nagukunze ibyo urabyizera ndabyizera ko bibaho kubera njya mbibona hari abantu bakundana nta mafaranga kandi bakaba bakundanye bya nyabyo ariko nanone urukundo rurimo amafaranga guys ruraryoha pe ruraryoha cyane mu by'ukuri uno mukobwa ugiye kureba igiciro cye uva ku musatsi kugera ku nkweto yambaye amafaranga make njye ndi kumubarira njye wamubonye neza fresh ni nk'igice cya miliyoni niko nakubonye njye sinabikubariye niko nakubonye kuko nabyanije ntange purufu mvuge n'ukuntu bimeze guys yambaye zahabu oya sibyo yambaye igikomo cya zahabu impeta ya zahabu yambaye rayiba nziza amaherena ya zahabu ayo mafaranga ubwayo ni menshi iyi kanzu ntayibonye ni nziza mana nyine tu ngiye kubara amafaranga nyine kuri mu gice cya miliyoni so nkibaza uri umukobwa wirwanyeho reka tubyite gutyo cyangwa se umukobwa usanzwe ubayeho neza wambara neza usa neza aho ni umuntu ari mu rukundo unikunda cyane none uburyo ruhagaze n'uburyo rumeze ugiye gusubira inyuma mu rukundo ibyo bintu wabyemera ugiye gusubira inyuma kubera urukundo ugiye kuba mu rukundo utari usanzwe ubamo yewe wapi bisaba kugira ngo abiri hejuru y'ibyo none se njye mba ngiye mu rukundo ngo njye hasi wapi njye mba ngiye mu rukundo kugira ngo umuntu turi kumwe mu rukundo nyine tugire icyo tugeraho dutere imbere dutere imbere none se ubu nzajya mu rukundo n'umuntu njyana wapi nanone biragoranye kugira ngo uve ikibazo cyanjye neza ushobora kwizera mindset y'umuntu kuvuga ati uyu muntu afite mind ya fresh afite na plan y'ubuzima ariko we nawe ni umukene wa danje kandi akeneye support yanjye wenda kugira ngo izo plan ari gupulaninga zibe urugero afite proje ari gukora zitaraba success ifirimi nawe umwakiteri ukamwizera tu nyine nagukunze gerageza kwigira microphone nagukunze mfite n'ubwo bushobozi bwo kugukorera ibyo ngibyo umbwiye nagufasha ariko bitavuze ko nyine buri kintu cyose nzaza nkufasha kubera iki se kandi nawe uri umuntu mukuru ufite amaboko bivuze ngo wafasha umuntu kabisa muri ba bakobwa bashobora kuba wasiponsaringa umukunzi we kugira ngo atere imbere bivuze ngo ufite urukundo rwa nyarwo njye ndizeye yego ushobora gukunda umuntu ukizera plan na mindset ye mukabana atambeshya izo plan zibona hari abantu baza akakubwira njye ndashaka gukora iki ariko nta mafaranga nyine akakubwira ngo ashaka gukora ikintu uwo utakibona urumva njye nkibona mbibona ko nta mafaranga nabikora wabikora yego bivuze ngo wakizera mu rukundo
hanyuma ku myaka ariko nanone ntagucemye mu ijambo oya nta kibazo hari umuntu ukorera ibyo bintu akaba yamara kugera hagera nyina kamera nkata nakuzi ibyo byiza bikubaho yeah oya ari umushito wanjye byabaye oya byamubaye gute tureme ni make oya tubyiyorere ariko nabivuga nge nago birambaho nabivuga gutyo bakavuga ngo uramuka mukobwa afite urukundo rwa tanje oya nge nago ngunda muke narukunda nge mfite sheri nako tukomeze yeah ndi kuvuga yeah urabona shog sponsoring umuhungu mukundana yamara kugafata akita kwiryaho akakwiryaho byadara bidukorera guys mubizi hari ukuntu umukobwa umusponsoringa buri kimwe cyose n'umukobwa agaciro k'iki gihe gasigaye gahenze umusponsoringa imisatsi inzara n'ibiki ariko nyine umunsi umwe ukabyuka mutakiri ku munsi bisanzwe bahoze inzara se ni ibintu birenze birarenze ego komana yanjye bitazago bitarenze inzara bese inzara nangaye inzara Nama kunyana bitanu. Okay. Imisatsi. Imisatsi. Isuku cyamake yawe n'umuntu ashaka. Tuvuga icyaba. Ahantu basuka haratandukanye. Wena nge nshobora kubanja henze cyangwa ahendutse hari abajya ahendutse. Tubarenga senka. Yego. Bene senka ni 25. Ugomba gutanga wenda buri kwezi. Yashize ama date mwagiyeho tagiyewe ama gift yaguhaye niki amafaranga menshi muri make arutwa Scovia nawe mentioning cyane mu kiganiro yigeze kuvuga ngo gutereta umukobwa ku iki gihe ni kuri capable nyine ni nko gushora imari yes none se ugomba kumukeringa tu caring umukunzi wawe ase neza none kwibaza umuntu ahembwa 300 ku kwezi urugero azakuramo 200 byonyine ngo sponsoring yo azasevinga gute azuba ku buzima bwe gute azuba kinzi gute azita kuri famiye gute icyo gihe nawe zikuye ayahembwa amafaranga makeya wirinda kujya ahantu hari henze cyane nk'ubu ngubu wenda navuze inzara ni 25 cyangwa 30 hari abaho bazikorera 15 hari aho bazikora reka naguce mu ijambo kandi umbwize ukore ubu ngubu usanzwe ushyira inzara za 25 umuko ukunda ari umuhungu akagusaba kujya mu inzara za 5 wabyemeje kandi umbwize ukore try to be honest byaterwa choose yes or wabyemera umuntu nakubwiye ati nabyemera sure yego ubwo ati nta mafaranga ufite kujya muri yasa naba mbibona ko nta mafaranga hari ukabyemera yego mbibona ko nta mafaranga hari utari kuyanyuma yafite nabyemera wabyemera yego oh my goodness uyu mukobwa n'ukuri kw'imana kangira mu tipe mutereta ko yatomboye ameze first son hanyuma dukomeza cyane kuri topic twiganiraho byinshi abantu bafite ibibazo n'ubutatwanagaruka muri part 2 tukabiganira no first son hanyuma ndi kwibaza ngo ku myaka yawe tengwa kwimeshuninga mafite ex bangare ba guturuka cyera nyiri umwana ego baba ni benshi ndanabasuhuza aho bari hose okay kagwereke ariko nagari benshi cyane kino kiganiro ariko barahari uzo kwisheringa ex bayi bose hari nawo ntagira na manimero yabo ariko arabugivugana nawo oya Urega ex nyina wari expired. Kubera iki se mama muvugana? Ase bira bintu byo kubona byo mukubona ni mu rukundo. Kuko uri mu rukundo rwa experience mu rukundo. Ko ni umuntu ngo akundana n'umuntu ariko ex we aracyari best friend we. Urabyemera bira bintu? Nge nago nabyemera ko ex wanjye aba best wanjye. Aha. Kubera najya nikanga namufuhiye. Wa mufuhiye. Yego. Kandi ufite boyfriend? Oya. Iyo umuntu erega wamukunze ntago njye ntago nabyemera none se basi ibintu by'aba best urabyemera by'aba best kurangira n'umuhanga ufite best friend urugero katwereza urugero kwa best tuzi mu Rwanda Titi Brown na Nyamba n'aba best friend yego ndabyemera wemera ko best friend abaho ufite nawe besto besto ndamufite w'umuhungu yego sure ndamufite boyfriend waramuzi
aramuzi abifata gute yabumva ntabirenze wenda nago akantu ko gufuka kabura ariko ni best wanjye aramuzi afite best se wabyemera boyfriend that's the best nosi bitandukani what the best friend w'umuhungu na what the best friend w'umukobwa wenda besto wanjye ni inshuti y'umuryango inshuti y'umuryango ariko ni besto aba besto tujya tubona ngiye to try to be honest nabona kudukurikirana babibone ujye kubona ukabona umuntu ni best friend ariko ngo abantu ngo basohokanye ngo bari ngo hana amagifti ngo bari gutamikana just best friend erega best kuba best friend w'umuntu ni ibintu bikomeye nta kintu baba bahishanye nta kiba bahishanye kandi ari ikintu cyo guhishanya na boyfriend wawe ariko agatangiye best wanjye nago ibintu byose mbimubwira ariko nanone boyfriend wa nago byose bimubwira boyfriend ibintu byose ndabimubwira urumva ni best friend akaba n'umukunzi ubundi reka tugaruke inyuma ho gato kuri uwo mu best nari mvuze sorry nari nkubeshye boyfriend wanjye ni nawe best wanjye ego uvise ngo rero ntago wizera mu bintu bya best friend wambeshye kuko uramutse ufite best se nyine wemera ko abantu baba best friend ngo nawe twaba best friend to best kabisa wowe twaba best ako best friend cyo sani ariko bitandukanye no kufite umufriends baba hari abo mukorana abo mugendana nyine best ndabyumva best friend abatandukanye ndabyumva best boyfriend yakubaje cyangwa se cyozo ubibwira best yego kandi best ni uguhoza no kwerekana inzira yo kugira gute yo gukemura ibibazo byawe none wemera ko best aba ari best to nta kindi kintu cyo kibyisha nyuma yego sure yego uvuze ngo wemera best friend ngiye se wemera best friend ngiye nago na bintu byawe ngiye ndabyemera ngiye no kuvuga ngo ufite ugafite best friend umuhungu ntago mbyemera sha bibaho cyane ndetse abantu bakuru barabyumva bize kuvuga ngo ngimikino ivamo ntago nabimishoninga hano vamo iki ntago nabimishoninga ababizi barabizi wabivuze umva nyuma ya kamera barabivuze nizere ko wabyumvishe sibyo ngo ibintu byo gukina ngo murakoze umuntu ni nyuma ya kamera twa DJ Golden agira akavuyo kenshi niyo mpamvu agira akavuyo pe rimwe arabivuga so guys stay tuned best friend ashobora gukura amakosa cyangwa se okay reka tubare ntabwo tuvuge urugero ufite best friend w'umuhungu wenda munywa byeri sibyo so munywa byeri murasinze mushuditse mwakoze ibintu nyine ego urabyutse nka mu gitondo ni ibintu bibaho mu gitondo cyagiye ukiri mu gahangova ibyo bindi se bijemo gute best aba ari best aho yari kubira amakosa abaho uwo ntabwo ari best wawe uwo ntabwo aba ari best wawe bivuze ngo ntabwo ushobora gukora ikosa ntabwo wemera ko amakosa abaho ntabwo abaho aya makosa rikabaho mu buzima busanzwe ntabwo abaho gusa ubu best bwa bupfuye best bwa bupfuye hagize ikintu kiba ubu best bwa bupfuye mukoresha buryo kimwe irinda ko ibyo bintu bizaba ariko bijyana abaho oya guys muze kudukiranura dushobora no kuzakora part 2 sibyo tukabivugana no fresh sun hanyuma reka mu kanya tuba turi no kugana no ku musozo ni iki hanyuma se mu gukundana kwawe cyangwa mu rukundo rwawe ikintu cyo kwakundana n'umuntu sibyo nka boyfriend wawe kuri abo se turajya muri deep twinjire mu bintu neza umukunzi iyo mukundana murafilingana sibyo ese biriya bintu byo kumwabanza mukagira uko mwigenza mbere y'uko mubana urabyemera cyangwa mama ugomba kurya akantu ari kumwabanye reka mbivuge gutyo ibyo bintu se biracyabaho byo kujya kubana reka nkubwire njyewe ukuntu mbyumva nani ubwo ibyo bintu bikibaho byo kuvuga ngo tuzarya akantu ngo twarabanye ntahantu bikiba uzi ngo muri ino minsi karibwa mbere n'ufite aba egisi bawe wigira njye n'umukunzi wanjye ufite aba egisi icumi uvuze ngo aba egisi icumi yose wamwarariye akantu aba egisi icumi yose bose ntabwo twariye wenda ushobora erega ntabwo muhura uwo munsi ngo muhite ngo ku kantu ngo karibwa
Quand on a hari sinamenya ariko bose barimo nibakeye nibake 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 cyane ku buryo nyine byanga ari nabakora ubukwe banabanereka eh ngo niyo vision yego wazanga simbizi sorry tugana ku musozo n'iki kintu nyine wakanzira kuri topic twaganiriye uko naragusaba ko twaza gukora part 2 sibyo tugakomeza o kuri yo tuganiriyeho cyane cyane kuri topic twagezeho niyo nshaka ko tuzaganiraho ubutaha kandi ni mpamvu uvuga ngo abadesta ntago babaho mpamvu wa best friend okay niba bakwishimiye uraza kuduhereza imitima myinshi n'iki hanyuma nawe urumva byanga bikunda turaza ko tuzabiganiraho ubutaha tubiganireho neza tubishyire ku murongo umbwire ikintu umuntu yaba best friend wawe ufite boyfriend umbwire ibyo bintu cyo kwango unagwashwana n'umuntu gumutara rya kano ngiye mfite byinshi cyo kuganira kuri icyo kintu kuko ngiye byanze bikoze mu munde baha reka mbanze mu myaka yanjye ngiye sindabikoraho ngiye imanza urambeye ngomba kuzabikorana n'utuzabana urambeye kandi kubikora ku munsi w'ubukwe uzi sibyo ngaho uzanesting ureye ko mbyemera oya ngiye nago nagutestinga kubera mfite umukunzi ngiye nago nagutestinga ariko kuri nuko ngiye nyizera Nasi sibyo ngiye nzabikora uko nakoze. Ariko kumbeshya imbere ya kamera pe. Ngo nari kubeshya. Guys nako ngiye abantu muri ku. Ngawe urabizi kuri kumbeshya. Abane kongurikirana basi sibyo? Muze kubyandika muri comment. Murabona nasa nimanze kweri. Arasanga haturumbutse mu mwaka ahita avuga ati nane ninde. Aha hagira ubikora. Umuntu ni muri game abikore. Umuntu hagira umuntu uvuga ko twabikoze muri comment. Leta nyamaneka. Nawe. Mani fashe ngiye nzayitere yo comment. Ngo se kubera urambeshye ndakubeshye so ngambira rero niki rero wavuga kuri ibi bintu iki wakanzura no twagane kuri topic se kuba single ni byiza cyangwa kuba umuntu atari single ni byiza cyane kurushaho icyo navuga kuri iyo urumva ije muri Imana tubwiye ngo kugira umugore ni byiza ariko kuba byiza kurushaho utamufite none umbwiye kuba byanga bikunda kuba ufite uri single ni byi ntago nta nubwo nashobora kuba utari single kuba uri single ntago ntago bikunda nta nubwo prefer buri mugore wese yaremewe umugabo aba agomba kuba afite umugabo yego yego buri mugore wese yaremewe umugabo buri mugabo wese yaremewe umugore yaremewe umugore rero guys kuba single ntago ari byiza ntago ari byiza so ngere ndacyari single and serious umuntu uzagira ariko azaritambutse uracyakomeje kuba singo uzima mvundi singo urabona ushaka amafaranga nkuko abivuze no gushaka umukunzi amafaranga ariko yashakana n'uwo mubana nyine ubundi cyari gushaka amafaranga sibyo kujya mu mbasha gusporta izo bills zimwe na zimwe ikora muri iminsi bisigaye ari danje hanyuma nje nchatse n'umukunzi numva natanyuka cyangwa byita ko wagiye wagira iki naba nandaraje leta ntanyuka watanyuka gute gushaka amafaranga n'umurukundo None se reka nkubaze nushaka umugore warabonye amafaranga uzahita wicara mu banze muri ayo mafaranga ashire ubone kujya gushaka none se kucyumva ko utashaka umukunzi ngo ujye gushaka amafaranga muri kumwe izo zizo bizi zose gutanyuka oya rukuru ufite amafaranga make afatika byibuze ufite menshi kuri nyina iyo afatika abafatika ariko gushaka amafaranga ashaka basore banje mukobwa ari kubashuka gushaka amafaranga kugira ngo umukundo wapi okay bashaka aba girlfriend bashaka aba boyfriend bafashe kuba kubuzima bamufatanye bafatanye eh so
So guys, rero turi gusoza tuzaba abantu nka batanu cyangwa batanu turaza no gusharinga ino link harimo share wawe niba koko share wange ndagusuhuje muri zina kabizu akabizu se okay musaza wange n'abandi benshi komeza inshuti zange ziraya mwese ndabasuhuje yego abantu bose baraza kureka icyo kibazo nta muntu ushite wasuhuza oya ntawe okay inshuti okay. Nyinshi zizabibona. Urazisuhuje. Ndazisuhuje. Okay. So gigire katugushimire cyane wakoze cyane koze muri studio zacu. Mama mwakoze kunyakira. Eh katwizere ko n'ubutaha tuzakubona. Yego. So nangire kansezere nsoze nsuza inshuti zanjye nsuze abavandimwe banjye nsuza abantu bamwikana umunsi ku munsi nsuza abantu bakoze subscribe. Suze DJ Gordon, my DJs, suze aba DJs bose tuziranye, suze family yanjye, suze inshuti zanjye, ewana kabisa peace and love. Njye wanyita MC The Bad Mad Baddest, one and only, the champion boy, YSA. Astra Vista, Astra Manana, ciao ciao.